Itonde. Wambujije umutekano wanjye. Ubona ndi ikigoryi kiba cyabuze ikintu cyakora muri quartier. Kwirirwa nkwirukankaho gutya nkugenda Hanyuma inyuma. Ni ukuvuga ko mba nabuze icyo nkora. Aha ni inyungu rero unshakira. Uranshakira ibyiza wowe. Uranshakira ibyiza. Urampombeje, unshyize hasi, unshyize ku itaka. Ahubwo se Icyo dushaka ni wari kimwe. wahajye wamvuye inyuma ukagenda. Mwabantu mwe mwagira inama nyashya akamva inyuma akagenda. Wamvuye inyuma ukagenda. Nyamara Sadum, urumva? Reka niyishyurire ibyo nifatiye nigende. Man, ibi bintu ntabwo hano niho yaje kugurira ibintu. Hano niho yaje kugurira ibintu. Urabishaka se njye nkwemeza? Urabishaka njye nkwemeza? Mureka ibintu by'ubugoryi bungana gutya. Mva inyuma genda. Sadum, umuntu wo gukina nawe Nyashya ndekura. Uraba uracisha make. Nyashya Uracisha make. Ndayacisha nyine. Uratora ibuye mutwe. Ndayacisha nyine ndekura. Reba ishati yanjye. Ndekura nyine. Reba ibuye nkubise. Ndekura nigendere. Iki? Nyine ndekura. Reba bandura hano ku rugi. Jewe ndekura nigendere. Wewe ntabwo mva hejuru ngo ugende. Reba ku rugi. Nyine ntabwo mva hejuru ngo ugende. Nyine ntabwo mva hejuru ngo ugende. Ndya ibyumbati nk'ibyo wirirwa urya. Ikigoryi cy'umugore. Ndya ibyumbati. Ubwo we Oya, reka nigendere. Ubu ngubu icyo washatse. Sibyo? Icyo washatse ni nyine fight. igendere undeke. Si fight se? Turaje tuyirwane mpaka. Manuka niba Turayirwana mpaka. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent. Ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much, come to me, come to me. Je t'aime trop, nalinga mingwana. Manzi na Innocent, nukuri ndabashimiye, mwahisemo neza, nukuri muraberanye. Manzi na Innocent, isonga mbere turabashyigikiye. Mbabarira umbwize ukuri, igihe cyose wahereye ungendaho mbabarira nta kintu cyakumvana nawe, ahubwo nicana ndekura, mbabarira ndekura. Igihe nahereye mu rugo nkwiyama nayimena se, ahubwo narundi ndakimena niba ukikira ukintunga n'ubu ndakimena. Kamera yanjye urayimena. None se wambari ukandika kwigendera. Nyashya ya kabiri dufashe man. Mbabarira mpereza boro zanjye. Mpereza boro. Irasi kamera ya kabiri dufashe. Ubwo se urayishyura. Mpereza boro. Ira kamera urayishyura. Umukaki. Nje mvuye mu rugo ungenda. Igihe cyose mwabantu mwe mumbarire mumbwize ukuri. Igihe cyose mpera hose ngenda. Nyashya ngendaho. Nyashya ngendaho nyashya ngendaho. Icyo nshaka kukubaza ni unyambura ubusa ibintu byose unyambura ubusa. Icyo nshaka kukubaza. Urashaka ngo bigende bitese. None sasa reka nkwereka aho ibintu bibera. Ibintu ugenda witandiye mu mutwe wisha. No nawe urabyitandiye kugira ngo oya nkuko nanjye ngaragara. Mwiki ngewe. Genda byitandira mwiki. Nsubize ibyanjye. Nsubize ibyanjye. Nsubize ibyanjye. Itonde. Nsubize ibyanjye. Itonde ngiye nkubwire. Ishoboka ni nyishyura kamera y'abantu umene. Mwishyura ngewe mwishyura kamera sa. Saduna mwishyura kamera. Ntuyimenye. Ngewe mwishyura kamera. Hari uburenganzira naguhaye ngo uze unkamere. Abantu nabuguhaye. Nabuguhaye. Fasha ibuye nkubitira muri kamera. Kuva mu rugo ngendaho. Zana iyi telefone man. Ngiye nkwa phone yanjye. Man kugira ngo bigende bigende. Kamera yanjye urayimenye. Urimo kwa turimo kuganira n'ibiganiro by'amahoro itonde se. Nta biganiro by'amahoro nge nawe. Nge nagusabye ikiganiro. Nta biganiro by'amahoro nge nawe. Twaganiraga ibintu by'amahoro. Hanyuma uragira ngo bigende abantu bose babibona hariya. Ndekura nigendere. Ndekura nigendere. Kamera yanjye ubu yikubise mwibuye. Mwabana ni mundebera. Wowe none umufate neza. Ni mundebera. Uyu muskwita igihe cyose angenda. Uye mu rugo. Ndekura ari ibintu bidashoboka. Uranyishyura ibyanjye. Ndekura nyashya nigendere. Ntago nkwishyura. Wowe umugore wawe azajya yirirwa mu butayu yirirwa kubaka amava gusengera. Hanyuma sibyo birandeba. Ubuze iki mu ngende birandeba ngewe. Ikigoryi ni wowe nashya. Nge ntago ndi ikigoryi. Njyewe urandeba. Unkuye mu rugo. Ndi kujya kwihahira nishakira ibyo kurya. Uri kungendaho. Nyashya ndekura. Sadu meza kamera yanjye. Nayo nkuhereza. Sadu none abashitani nabaye nari ingore. Ntago ushaka kuncika. Ahubwo reka nkubwize. Wari wakubitwa n'umugabo utari so. Nakubwire nyashya. Wari wakubitwa n'umugabo utari so. Niba ukiri kunkamera, ngira ahubwo nyimenagure. Nyashya. Ibeshye se. Ibeshye none. Nyashya mbabarira. Nyashya. Ibeshye urebe none ikintu kibera mu. Nyashya uranzi ukuntu nge nitereje. Uranzi kose ntago bindeba. Igihe nahereye ndi mu rugo nkwiyama. Ngiye kukwereka inyama itandukana n'urutoryi wa mukinga. Itonde se. Binyereke. Nyashya urashaka kuriya kamera. Ritore nanjye ndifate. Ase nta buye riri hafi aha ngaha. Ifate Matias. Ndekura nigendere. Umuntu wiyengoje sura mu. Nimundebera. Umuntu wiyengoje uramuzi. Nabujije kujya kwihahira. Umuntu wiyengoje uramuzi. Hanyuma se ndakumenya ngo marire iki? Ndakumenya hari ikintu wonda kumarira wowe. Wandebera ibuye hano hafi. Ari kurebera. Shadu, nyamara ibintu urimo ntabwo bizi. Ndakumena umutwe. Ndeka nigendere. Ibintu uri gukina nabyo urabizi. Ndeka nigendere. Komeza ugende. Ufashe reba ishati yanjye kuntu ihinduye wakimara. Ahubwo se narayicagagura. Narayicagagura. Igihe cyose ugendere. Nyashya ugenda inyuma. Ubu nshaka iki nyuma we? Jewe nshaka iki nyuma? Kuva mu rugo kugeza isaha uri kungenda. We ubundi amakosa ukoze namwe. Waretse nkajya kwihahira. Njyewe yumbwira ngakuro kamera yanjye mu manini. Hanyuma se nge ngiye nkubwira ku manabi. Ko mera ku wa mbere nkubwira ngo kuro kamera yawe. Ku munsi wa nyuma nkubwira kuro kamera yawe. Ndanayimena niribuye ndayimena. Ubonye igisubizo kizima ari ugufata kamera yanjye ukayikubita mwibuye. Reka nkwihorere. Sadu, ubonye igisubizo kizima ari ugufata kamera yanjye ukayikubita mwibuye. Wambujije kujya kwihahira. Wambujije umutekano. Sibyo? Nyashya. Wambujije umutekano wanjye. Ubona ndi ikigoryi kiba cyabuze ikintu cyakora muri quartier. Kwirirwa nkwirukankaho gucya nkugenda inyuma. Nukuvuga ko mba nabuze icyo nkora. Aha ni inyungu rero unshakira. Uranshakira ibyiza wowe. Uranshakira ibyiza. Uramombeje unkize hasi unkize kwitaka. Icyo dushaka ni wari wahajye wamvuye inyuma ukagenda. Mwabantu mwe mwagira inama Nyashya akamva inyuma akagenda. Wamvuye inyuma ukagenda. Nyamara Sadu, urumva? Reka nishyurire ibyo nifatiye nigende. Man, ibi bintu ntabwo hano niho yaje kugurira ibintu. Hano yaje kugurira ibintu. Nose ubundi umusazi mwishyure nigende. Uyu musazi ubundi mumuhereza ibiki? Nose aya amavidi zinzoga nizo abayiriwamo. Zinywa se si inzoga bazikoreye kutazinywa. Izi bazikorera kutazinywa. Bigeza ufata kamera yanjye ukayikubita. Bazikorera kutazinywa. Atagira urugomo uyu muri quartier. Sadona nta rugomo ajya agira n'umukiriya wawe. Umukiriya wawe. Uri kuza unesha umutwe. None iriya kamera. Hanyuma iriya kamera si wowe urayintungaho no mu buriri urayintungamo naguha uburenganzira. Sadona ni umukiriya wanjye. Ngira mwana amafaranga mwishyura nigende. Buriya bapfa ngo ushaka kumenya umujinya hasi akoma ku mabuno yawe. Ntari bi turwane. Turwane. Sadu ubu wambona. Ntari bi nkubone. Igikarita sinamenyanye nacyo gute ko. Nyine nkubone. Agiye mwumva naho ubugore. Sadu uko nakubarura umutwe nkaho umena. Nta mutarwana mu kabari kanjye nyawe. Nawe ukubita umutwe nkaho umena. Mureke. Ivida se kurifata ngiye birananira. Tarwana mu kabari. Ngiye birananira kurifata. Sadu niki ntakoze. Umene nkumene. Itonde niki ntakoze. Ahubwo se niki wakoze? Umugore wawe navuye ku. Genda umurebe undeke. Genda umurebe ngiye undeke. Umugore anavuye kumureba. Nyine genda umurebe. Ari mu butari gusenga. Kuki udahinduka ariko? Genda umurebe ngiye undeke. Mbwira mani mwishyure nigende. Umuswita bari kuza nzana ubuswera nyina. Uraza nzana ubuswera nyoko ngiye 200. Sadu. Sadu ubundi gode siriya. Ubundi ikintu cyakikurengera ni kimwe. Iki kiza. Kira indi Knowless. Ikintu cyakikurengera. Ubwo nangahe? 3 200. Ikindengera ni cyakikurengera ni kimwe. Wowe n'umukozi w'Imana. Ngaho gikorera Imana. Ukoze umenira kamera. Naye mwe guhita mufata nka gutera gucurika hasi. Nayimennye. Iyo misatsi nkayogosha. N'ubutaho uzaza. Nyimene. N'ubundi uze nyimene. Uranshaka iki mbe? Ndata ni eme. Ikigoryi. Asi muri mubona yirirwa azenguruka no muri quartier n'amajipo ubundi. Umutekereza iki? Yaje. Yes, ibyo ko nyine usibye ibyo yikora. Umva bro, umva bro, sibyo? Umva bro, sibyo? Uyu mugabo ubona uyu nguyu yari umugabo wubatse. Hanyuma afite urugo n'abana. Narubakanye nawe. Genda nubakanye nawe. Ufite umugore. Genda umushake nawe ugire umugore. Genda umugire uwawe. Arangije. Nyine genda mu mico mibi. Urumva bro? We ntacyo ngiye kuvugana nawe wangije. Nanjye ntacyo mvugana nawe. Arangije ajya mu mico mibi. Y'ubutinganyi. Mana afata umugore mwiza amujugunya. Manores yanjye mwana, Manores yanjye ni. Amaze gufata umugore aramujugunya. Amujugunya n'umwana aramujugunya. Rero afashe arabihakana neza burundu. Urumva hanyuma ibyo birakureba. Birakureba ku buryo ugenda uburista ahantu hose. Bose babimenye. Ntabwo bikureba. Ikibi kiba kigomba. Ntabwo bikureba. Habe na gato. Bikureba uri kuzunguza amanyuka kabana. Yareba aho. Yareba. We, Sadu utabikora se. Ndakwiyamye nawe. Itonde. Manores yanjye nigende. Itonde. Ah, ni mu kabari kabandi. Ni mu kabari kabandi. Rata umunsi urumva? Urumva umunsi? Urumva? Ikonje nayo. Ntacyo ifungura. Nese umunsi urumva? Aha bagize gutya nunzanaho ubugoryi. Mwana wowe. Ase ufite ikihe kibazo? Ufite ikihe kibazo? Ese nta bantu mufite basohora aba bakoboyi ngo bagende? Niba ari umukozi w'Imana, Imana asakorera Imana mu kabari, nasohoka agende yamva inyuma. Niba ari umukozi w'Imana ntabwo azagusengera uzakira. Sawa nsengerera nyine. Azagusengera. Ndamusengera se ngenda ndamusengera gute ari kumenera cameraman? Inyuma. Umva inyuma ntungendeho. Inyuma ntungendeho. Afisha. Ndakureka se ngenda kureka kuko wori iki wambwa. Muze mumereze ibiryo nigere kwitekera. Uritekeranye uritekera se ufite umugore muzima, umugore ufite umugore uri kujya kwihahira ugiye kwitekera. Sadum mfite umugore yengo n'umugore ari yesa ubwo karuwa n'umugabo wanjye ndi uwawe yabaye pede. Ase wamva inyuma ukagenda ngo yabaye iki? Yabaye pede ari wowe ari nabariya muri bamwe ngahe bazi ngahe bazi subundi muteye mute ko ari wowe ari nabariya mwese muri bamwe ibyo baguhereza ngira va mwana uze umwere nigende umereje kamera y'abantu umenye ugeze kuri ugize imyasi njyewe nyiguhe Saduna nyiguhe narakuhira zino byeri nguzi narayikuye wanyuhiye inzoga nkakuhira amabuye urabishaka se njye nkwemeza urabishaka njye nkwemeza nyine urabishaka njye nkwemeza Sadu mwagiye mureka ibintu by'ubugoryi bungana gutya mva inyuma genda Sadu umuntu gukina nawe ntacyo bifata ntacyo bifata. Hariya mu maso ndekura umuntu uri gukina nawe ndekura nyashya ndekura uraba uracisha make nyashya uracisha make ndayacisha nyine uratora ibuye mutwe ndayacisha nyine ndekura nyine reba ibuye nkubise ndekura nigendere iki nyine ndekura reba bandura hano ku jewe ndekura nigendere cisha make nyashya ndekura nigendere haguruka va hejuru kamba hejuru haguruka uratora ibuye mutwe nyine va hejuru wowe va hejuru haha ibyo haha udatora ibuye udatora ibuye mutwe ndawumenya ntabwo mva hejuru wowe ntabwo mva hejuru ngugende nyine ntabwo mva hejuru ngugende nyine ntabwo mva hejuru ngugende n'Imana biratinyana bro haha ibyo haha sibyo ntubona ibintu nkoreye reba iri buye ninya rero ubu ni haha ibyo haha naribona sahu ninya ahubwo wowe ni wari wambona njyewe narakaye ikiro cy'ibirayi nigenge undi bintu uzana unesha umutwe buri munota unesha umutwe n'uw'icyo bundi wagiye ukajyana neza ku gashati kanjye bro meza niyo telefone aho ngo kandi ndahazi haha ibyo haha vuba ndahaha nyine ndahaha ajya abantu bajya bagira hari igihe burya ushobora kubona urumva ubona iki je dutangira nakubwiye ngo ahantu hose ngenda aho ngendaho dutangira nakubwiye ufite ikibazo mu mutwe dutangira nakubwiye ngo ushaka kumenya umujinya wa je mu nkura uko ku mabuno ya nyina okay ushaka kumenya umujinya wa sakoma ku mabuno ya nyina ntari bijya komeho wowe ndeke ngewe kiramarata witonze yakomeho ngewe undeke ubuzima bwanjye sindanywa byeri ntagiye nayifashe uyimena ahubwo byeri yonyine nzakumenaho na byinshi ahubwo na Yorodani nzayikumenaho Sadu aho ngaho urasa nzagukanda uzankanda Sadu nzagukanda nyine uzankanda nzagukanda ku buryo nawe ubwawe uzibaza ati uyu ni nyashya wowe ubwawe wakwishyura bino biryo bimeze gutya ibiryo cy'isanga urarya umuntu w'umugabo ubundi arya imvange ntarya imvange se urajya ndya ibyumbati nk'ibyo wirirwa urya ikikoryo cy'umugore ndya ibyumbati reba kirebe kashe uzagenda wereka abaturage uvuga ko ariko Sadu ndayakugize Sadu iyo ni kashe ngira kode cyane nimero imikino uba urimo ntabwo uyizi bro urumva ngenda yizi ahubwo wowe ibyo urimo ntabyo uzi wowe ibyo urimo ahubwo we wereka nigendere ubu ngubu icyo washatse icyo washatse ni fight nyine igendere undeke si fight se turaje tuyirwane mpaka manuka niba turayirwana mpaka we manuka baguhere ibyo baguhaye wowe turayirwana mpaka ari byo birimo se va yose we vayo va ngaho ndaza se bigende gute tugende we aho ngukandira ndahazi inyuma cyangwa reka nkwereke ikivura inturamabinga ya kabiri urumva nakumvirije yo ndikumva kumvire nyoko uzi ikintu nyoko n'ubundi waramwumviye kuva na kera uzi ikintu kivura inturamabinga. Reka nkureke uyu munsi, urumva man? Reka nyine ugende. Reka nkureke uyu munsi. Reka ahubwo nyuka. Ubutaha uzambona. Ahubwo ndeka wiruka. Kirukanke mu matata, kirukanke mu maziha. Kigoryi. Wa gicucu. Uramenyera. Wowe nyine reka nkwereke, reka nigendere, sibyo? Wowe noneho ibyo urimo nimba ubona ko twebwe kuba kwirwa twirukanka ari ikiza kintu kibi tukwifuriza. Geri nguze ntubonye aho uyimennye, ntabwo ubibonye aho uyimennye. Aho iyo ngucurika nkayicisha mu kabuno wacu. Icurike rero uyicishe, turi kuyicishe kukibona kigenda gusa. Murabona ko rero inzira y'umusaraba iracyakomeje. Mwe mujye mudushyigikira munadusengera, ibintu birakomeye. Ndagusaba gukora subscribe kujya turushe kubana neza cyane. Ndabakunda.